ariko Bosco kwifatwa gumura abantu ukagumura abantu bro ngo ntagarwaye ngo bito ngo tuvi naye na ka video wampaye nange waranyihaye ari kanze nguhe nyoko eh urumva ugumura abantu dore imboga arindapfa urumva rive arindapfa urumva rive wambabariye Herezan, arinda farumva. Muzi na kabido kama. Baretse banze nga kuko buri amazi na ingenzi mu mubiri. Gafata no bice akamaze n'inkwere. Uyo munyamakuru ni ivandi ngo sinzi nimba banarabe koko yagezeyo yagiye bamushingura umunyamakuru sagiye yewe ngo ariko ntaga barahurura ngo sinzi nimba koko banarabe koko koko n'ese sabana be abanyokose kubera gushidikanya urumva ntago nzi neza nimba koko abana arahe ndagira ngo tubanze rero dukine ayo majwi tubanze dukine ayo majwi nubwo wenda mwayumvise niba ngo turakina amajwi y'umuntu bita ngo abuduru ikiganiro yagiranye n'umudeshe w'ibitaro byo ku Kibuye abuduru asalamu alaykum turakuzuba ati mwakiriye hari bakaza kuza gutangaza bya nyabyo uko ibintu byagize gute byagenze ntabwo ngo umunsi turi kuwa kabiri ubwo ribu niza kuza kubona ikintu kiganiro cyangwa se abatagenye muze kuza kuyitaginga baze kuza gukora icyo bititerereza ahubwo ribi mufate ese kumva ko kantu ahubwo umva uretse ahubwo ribi gufata guhera ku isaha y'isaha 9 kugenda ukageza saa 12 z'umugoroba baze kuza kumenya ngo ni ibintu byagize gute byabereye hariya muri buze kuza kubona ibintu bitandukanye n'ibyo muri kuvuga nibigira ku wa gatanu iryo perezida wenda itarakorwa cyangwa se ribi itaragira ibintu ribuze kugaragaza ko iki kintu njyewe ayo makuru nzagira gute nzayashyira hanze abarozi cyangwa se abantu bari kugenda ngo bashaka kuza kunyica nababwiye ngo uyu munsi turi ku wa kabiri ejo ni ku wa gatatu ku wa kane muzabe mwabirangije kubera ko n'ubu ngenda bakopeje ndabakopeje niba mubikora muze kuza kubikora mwihuse cyane ejo kwa gatatu basabe bambitse ko napfuye cyangwa se kwa kare bambike ko napfuye kubera ko nimuramuka mugize ibibazo nkageza kwa gatanu ndi muzima mwese mwese muze kuza kuba kwitegura muze kuza kwitegura kubera ko ngiye kugira gute ngiye kubazira wowe bita ngo Brian yaravuze ngo ndakaga sibyo aravuga ngo ndi Kigali kuno basagasha ngo yaje Kigali ari umukozi wo mu rugo ari muri bandi bahembwa bitanu yego birindwi basanga baranamwamburaga oyo basanga naryaga agatayira kurya barabara koze ibeshi bameze gutyo ari guhinga icyaro cyonyine n'esura mugihinga ajya kwirirwa asisiriza ngo babuze isanduku mu bushyinguramo ngo abana henga ibiki n'ibiki wenda yashyira gura mugihinga ashinzwe kuba bro Bosco mana mutima man umana ubu wamenya wenda nyoko wasanga nyoko yambaye rumbi no kwibona ni ikibazo uravuga ngo cyano ngo cyano hanyagiza hantu ngango nawe nzasa ibundi bintu bya cyano urabize wakwegereza ba muntu w'inyamirambo Yes yes of course mwenyewe ni cheketu cheketwa meze gute of course mwenyewe ni twa cheketu cheketwa mwadakina navana ukina nabanyanansu ratandukanye mu bice bye tanukanye nsivanganya inkuta nasenye ntanga isa na mitima kuvanguriya nguramagaye Kigali News 1500 nitwigira tunenga kigo twigirishije kandi nizere ko abakunzi ba Kigali News 1500 mumeze neza cyane Urumeze neza ariko ndabona shima Allah subhanahu wa ta'ala ndabona komeye ariko sinkomerejwe ariko ndakomeye mpagaze bwuma ndetse n'umuryango wanjye ndizeye ko n'abadukurikiye mwese mumeze neza cyane rero si cyangwa uhagaze kabisa mpagaze neza Miss Mike dore nago mwambonaga n'arimo gushaka uko zimeze Papa Dream Papa Dream ako no musaza ariko ushaje ariko usaza nyabustari ariko sinsaje ya ibintu byo kuvanga ndashaje biraho ndo mu papa uri muri ya myaka ariko ateraniye yavuye muri yandi bavuga ngo navuye mu rubyiruko ndacyari mu rubyiruko tafuge ngo urayize nitwigera tuna kimenyetso ni iki ngiki niko twubatse akomeye twubatse no kumusera ngo twubatse ahantu hanyerera yes kanguhe ikaze kuri Kigali News 2.5 nkwifuriza gukomeza kugubwa neza wowe uri mu Rwanda uri muri Oman Saudi Arabia muri Amerika n'ahandi hose uyu ni Isiak mwari mwarabuze nge ndamwizaniye
Kwikira news. Ndo vudageze gutya Olivier ageze gutya mva nahantu nibere mu birombe. Ndimo ndareba saga z'imihanda, ndimo ndareba ubuntu bw'ubugambo, naricyeje ndimo ndareba ubutiku ariko nanone twagarutse. Mutwemerere nimba mu gikorwa dutangije mukishimiye mujye muri commenter tugarutse mu gikorwa cy'ubusesenguzi. Cy'ubusesenguzi. Kandi ngo busesenguzi. Ubwo busesenguzi kuntu uteye abantu badukurikiye ubwo seze kuntu buteye ni ukuvunira mu mavi nawe dutinya dutinya Imana n'inzara ariko nawe twibuka yuko igihugu cyacu ari ugukora tuvaye amaboko mu mufuka ari ukuvuga amagambo meza ari gukora ibikorwa byiza byatuma u Rwanda kubuza gutera imbere kandi ejo bundi munibuke ko umusaza yatsinze tuzahura muri stade amahoro ya stade rezini muri Afurika tugira gutya ndazabaje bati ngewe kanaka ndahirwa na kumugaragaro tuzaba duhari stade yuzi muzitabire ke turabizi ko gahunda ni ugasaze kandi nanone nibigarasha namwe ubwerega muvuga nibyo muvuga mujye mumenya ku Rwanda rwaratenga abataje none ntago bazi ibyabaye ariko uyu mwa magweje Nyine mugore yubahwe. Akira gweza none. Ahubwo se no Aisha yageze gutenga abagabo turamugweshi. Ariko nanone ka kazi urahari ko. Ariko ibaze umbo ubwije kuri ariko. Reka ngubwize ukuri. Burya abakobwa ni beza pe. Sibyo? Niho natubyara. Ariko nanone ari umukobwa usanga Imana ikavuga ati ntago yabaho ameze nk'isokoreki. Isokoreki urayizi. Isokoreki ni ikintu kirabo kitagira iki kitagiramo inyama. Ntabwo ukabara aha. Ariko nanone uriya twise amagweja wowe Aisha urumva ujye ubanza birebe n'imyenda bambaye ntigukwira. Tuziranye zakoze ntago tuziranye uzajya wishinga abanyamakuru bagushuke mubanze mupange ibyo muza kuvuga ngo urarya hiti. Hitse mu mafuti jya hitirimo amafaranga ariko siyamu imihanda yanduye ariko ntabwo ndigweje ngewe imihanda yanduye ariko ngewe n'abagabo twese mu Rwanda ntabwo turamagweje umva wanyereba intengo nayo wanyereba indewe ubundi kuba twise amagweza hitira musaza wayabaye gweje cyangwa se wakubyariye gweje uzaza upfukame usaba imbabazi wagweje yarazisabye ariko azisaba yabonye yari isamye yasanda ariko imihanda yanduye mwana rero mana yo mu ijuru amane nsome duha bisimilahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin ahmani rahim maliki yawmiddin iyaka nabudu wayaka nastahin ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amina mucyarabu twarakiza tansi Garafere ishehe yahoze ni mufite Rwanda Garafere mukuru rwose ndagusohoje nizere ko urukomeye imihanda yanduye ngarutse n'ubumuje abakurikiye kigali n'ubuzima 150 abakurikiye ibiganiro nagiye nkwe no ku macara agiye atandukanye abankurikiranye dore imbogo yabaye umuvandimwe ab'inshuti nimuvuge ngo nje kumuvuga ko apfuye niyo mpamvu nambaye nka tavugenga kuko ni byabaza kuvuga ngo tavugenga urayemera ubundi abatavu bose bakubitira mu nkokora ubu ni mu mavi ariko rero reka nkubwire abanyarwanda abanyarwandakazi namwe inshuti z'u Rwanda muri aho abanyacyangugu muri aho mwese nizere ko mumeze neza Olivier rero wenda uraza kwihangana ngiye ngira umunwa mwinshi kuko mfite ingunguru 180 z'amagambo nta nubwo arashyiraho na kimwe cya kabiri nta nirobo fata isukari ikirure nta nirobo nta nonusu ubuna n'agaciro karashyiramo ariko rero ntawe ndari iwabo ntawe ndi iwabo nta n'uwuzi uburyo urumva umuryango wanjye ubayeho kereka inshuti zanjye mwese mu Rwanda Saudi Arabia muri Oman muri mu Bwongereza muri Canada rumva muri Amerika mu Budage mu Japan nari nambara y'isi yarangiye muri Hiroshima na Nagasaki ntabwo ndi iwabo muri n'inshuti zanjye mwese abanzi banjye mo ndabakunda cyane ejo bundi hari umuntu afashe amabuye ya radiyo ashyira mu kintu nari mu nanywa wa muntu uzarindupfa utambaye nino saha nambaye nino mpeta ntabwo wayambara bro tugaruke gatoya uzi ko dore imboga ari uburozi mbwire n'ukuntu watinyutse buris melodi afite abafana b'abana bo mu cyaro bakundiririmba buris melo ko tutakubonye mu gikorwa cyo kuba twafasha
nyakwigenda dore imbogo kaba yabona isanduku haba yaboneka n'amafanta wenda n'ikirongo gikorwa kwa dore imbogo kandi yarakuririmbyeho kandi yari inshuti yawe ese de ben nubwo dore imbogo ariko kwacya ku kibuga cy'indege kanombe kamuca n'amazi kamusuza nk'umutamuzi ariko nanone ukaba waramuvuzeho kuki ntacyo wakoze reka nayo mubwe Olivier abanyarwanda badukurikira abanonze ba Rwanda abanyarwanda cyangwa n'abandi bose bakunda umupfu impamvu zo gucya kuri Bruce Melody Bruce Melody kuri umukire kimana guteturika guteturura ikakuvana tari nyota kwa rikirike ikakuvana mu biryoge ikaguteturura imana ikagusiga amazi ikagusigira ukagera mu modoka yadanje kuko ntangira buheri hano y'umuhanzi cyangwa ikina amafilimi cyangwa igira ibiki yatwarira yatungira amodoka ufite kuki nta gikorwa wakoze ariko abanyarwanda muri babi ariko muzi ko mwambaye umubiri mwibuka yuko imana izavuga ati sana umunota birageze caho muramuruzi nta kibazo turabigarukaho Olivier rero reka nkubwize ukuri turanashima tunanenge sibyo Bosco imbaye we ndaje ndagwanyuka bamugana bakakajwe reka batwa tumuhenye na Bosco Empire katwa tumuhenye Bosco Empire numugira reka tubanze tumuhenye umva unzanira amazi mu kabido ngiye kunywa amazi mu kabido eh byatangiye mu ngoko Bosco Empire mane na cyanambari sane zimera shogera kwa rudufiriere tumwe tutarangira Bosco Empire ngiye kuguha nyoko umva uwunda kwese ndaka ariko nawe ngiwe nabivuze Bose dani mbaga tarafa wavuze kare prank ngarya amafi 50 ngabyinira ngo muki aharwariye ari kibogora urumva dore mbaga tarwaye dore imbogo muragira mugu icyacyo Olivier taramaze mu kabido uzi icyacyo kugumura mu Rwanda ni icyacyo bigikomeye kugumura izi cyari cyo n'umuntu nako ngo uragumuye uziruka uzabangira ingata urumba ariko Bosco katugaruke gatoya ibintu Bosco yakoze nibyo mwana Bosco uri umutindi hari jamu nange kuvuga ko reka nditaruke urumva uri umwana mubi urumva ariko Bosco wabaye kugumura abanyarwanda bari bafite umutima wa kimuntu mama zimwe Olivier kaba mama zimwe koko sinyangwa nzoga ko namafata muri no musarananiye urumva Bosco ngo kugumura abantu ngo nibafaje dore imbogo ngo arirwarishije arimo araryema nyama ngo ni amasamake ngo kugira ngo abadiaspora mwarago badiaspora mwante ngo ariko arawangurekanye ndabakunda pe munere ngunga cha umva giri ngunguru 1840 z'amagambo no rozera renga z'ibigihumbi urumva ugumura abantu ngo dore imbogo ntagarwaye ngo ni prank sha ariko nanone uri umunyamakuru mushiti wanjye unyihangane garafe nimba utanduta ndakuruta kuko n'umukwe bwanjye wari uhari sibyo ariko nawe naza kukunenga urumva ariko Bosco kwifata ukagumura abantu bro ngo ntagarwaye ngo bite ngo tuvi nawe nakavide wampaye nanjye waranyihaye reka nze nkuhe nyoko urumva ugumura abantu dore imboga arindapfa urumva Olivier arindapfa urumva Olivier wambabariye hereza hano Herezan arinda farumva muzana akabido kamazi urumva buretse banze nka kuko buri amazi nayo ngenze mu gafata no bice akamaze n'inkwere akabido se we bona nk'inzoga se n'inkwere amazi arabazwe amazi amazi nyota n'amazi yahuye ariko amazi ya mbere nayo inyange amazi ayahuye yaragiye nakavuga rero akinyanye ko twavanyeho cyacyapa cyashishutse urumva Bosco ibyo tubyihorere abagumuye abantu bituma urumva uwagafashe dore imbogo adafashwa none harapfuye urongera uramuvuze Sango arunge arunge namwe ariko rib rwego rw'ubugenza cyaha Rwanda police CID mugongo mugaru duhetse abantu nka bariya mana biriya ni ngo gufata umuntu ukamwica hagaje no ku nicarubozo mana kugira ngo avuge ngo nimba dore imbogo hari ibyo yakoze bikomeye hari ibyo yakoze birenze yari umustari ngo ukomeye ngakaba yarabuze ngan'amafaranga kugura iki isanduku ngo mani rwapfuye ngo atiteganyirije mani ubu sitarisa n'amafaranga ese uramugingo afite iki
nabonye nabonye ibintuza bya bindi bigenze bye biri mu bimamasabu biri nyuma ye biko kumureba byinshi ariko abanyarwanda mukunda byacitse uravugira ku muntu wamaje no kwigendera mana nguzi gupfa rumva ngo nta gutariteganyirije basangana n'umuryango wanjye batangaye ngo ngo nawe wasaba ngo babuze isanduku ayabwo hari n'undi nigize kumva agiye wabo ngo ese ngo vuva ngo atubwiraga ngo yaguze ngo agaheni wabo ngo agaheni kaba gahari kira kimaza se ni nyina wakiguze cyangwa nise aso oya kira kimaza twabonye cyangwa niranzu vava apfuye yiwabo yaragiye kuzuza nana matafa yarabumbishije ni wowe yabumbishije ese ubundi siyaka nkubaze ushinzwe kumenya aho mpembwa nase birakureba ese ubushinzwe kumenya aho yashyira none se buryo ugomba kubaho mu buzima bwawe ngomba kumenya ubuzima bwawe mbere yo kureba iby'abandi banza wireba ku giti cyawe wese ni yabaje abantu mwana yabaje abantu bose ko rwego rw'ubugenza cyaribu mujya mudukangurira kwirinda kuvuga amagambo asesereza adafite igihugu akamaro urumva tukabyumva ariko narije turenzeho gakeye ariko no Bosco waje ameze nk'aba bandi bagiye Madrid mu mwitondero wa mujyama ni wimuhanga kankubaze gato wimuhanga cyo cyabanye kumushyira ku cyandiko uramumanuka ravanga uburyo ngo buretse gato uzi ko ramujyama agende kubyo twavuze subiri kankubaze akamara kumunyamakuru nakaye nakakazi ke umunyamakuru ariko hari nabaje bigira abanyamakuru ariko ikiza Bosco yigize nka nimba turavuga ati ngiye si n'umunyamakuru ngo ngiye n'umusesenguzi hari byo mbona nkavuga ariko se wasesenguye iki ikintu cyinjiriza igihugu mburetse Olivier ikintu cyinjiriza igihugu yasesenguye cyangwa niba aragumura abaturarwanda wasangaye na bya bigarasha ari naho bajya banahurira ariko uzi ko YouTube channel ari ikintu kinini cyane nagabizi kubera iki sana telefoni itajya guhamagarwa kuri channel ye kuri cyano yanjye ni 078-8-0-3-5 mpamagore ko nakwita iri no kuri WhatsApp Bosco afite nomero 5 kare kubera kigize ishyango ntibaguhamagare ugashyiraho WhatsApp ibyo tubireke maze nywa amazi baramvuze aragukoze Bosco mutima mutindi n'umutima wa giterahamwe ufite mu mutima wawe ufite ubuterahamwe mu mutima wawe mani mbabarire sinyikwise ariko mani ibaze umuntu agumuye abantu ntibagire ibiki ntibamufashe dore mbago noneho umuntu arapfuye ugarutse no gushinyagurira umuryango kuko wagiye yaragiye ni umuryango mwa wagiye yaragiye ngo abana be ngo batekeje ngo kareva ngo ukuntu ngo abana ngo yapfuye ngo ari hakanye abana Prevent umuntu byamureba gato mubwira ngo iwanjye ngo rwaraye rushya se mubwira ngo abana banjye se ngo bigenze bite ese yagiye kumutereta arabamuhisha sio kibazo none mu ishuri ngo tinya umwana w'imyaka 11 ngo akaba yiga mu wa gatatu primaire ezo zihaso iyo tutagira igihugu cyiza urumva gituma abana bigira ubuntu byari kugenda bite byari kugenda bite ntabusesenguzi yarana n'ubugore kimwana uzi impamvu uriya mwana we nadinde mu ishuri dore mbogo ntabwo yaje umukozi wo mu rugo si uko se yaje Kigali umukozi ntabwo rehira umubyeyi ubundi baranamubaze yari yibarutse umubyeyi rwose check it of course much respect rehira si watumye dore mbogo arahagera imana ikaba isaya dore mbogo yo kuva mu kazi ko mu rugo iragezekamuvane kwa rehira mva mu bukozi bwo mu rugo urumva muze mu YouTube cyane sipo manager yabazime atajya kumuvugiraho ngamujyanye ngo iwabo ngo inyamasheke nawe aravuga urumva Bosco afashe dore imboga yitabye imana atangiye ashaka kuvuga gushinyagura ariko mwa banyarwanda akazi n'umuryango dore imboga nubwo utazi ibintu bya social media twese twifatanye nk'abanyarwanda turwanye umubisha kuko Bosco ni umubisha mpande z'ikigana yasohoka kuri channel n'umunyipureyinze buretse abantu buretse prengaho gato urumva uno mujyama urumva mana uno mujyama ni umutindi mu maraso ni umutindi n'ubundi gicano cyangwa no kugishaka urumva no kugishaka bibi ntangoye ariko mukane wese nanacyumva reka dukomeze gushya tugishaka urumva mana uno mujyama afite amaraso nyanga adafite nk'abandi nubwo ari umuntu aya ni umugome uyu muntu ni umuntu ubundi reka nkubwize ukuri ibyabaye mu rwanda nubwo twe turi abana batoya turi impenzi urumva habaye ibintu bikomeye bibi cyane ariko ikintu cyabayeho habayeho gushishikariza abantu
urumva kwanga ubwoko runaka sibyo no kwanga abantu runaka bataye ukundi umuntu najya kuri cyane akavuga akavuga amagambo menshi ajya atandukanye atagira igihugu akamaro urumva babandi urumva zankoze zibibi zizavuga tu uramuntu urumva yakoze ibintu byiza uramuntu tumukigikire uramuntu tumube hafi urumva bakagendera muri wa murongo wawe woroka igihugu cyago munyangire munyangiro yize urive ah ngo bamuka groupe ngo ako nanoze akabamo na Brian ngo bamwe buratse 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 n'abatura bavuga ere mavi kukameza hari hanze meze urumva iyo ndirimbo nayo murayeboka nabo turabagarukaho ariko Bosco ibintu byo gushinyagurira wagiye dere Bosco ngo yeke Bosco ashaka gacano kagamakara kubera kwamaje kugumura abantu urumva hari abarimo baramugendaho baretse banze umve gatoya abadukurikiye none tujye gukora ibintu nibi nabyo ngiye kubishyira hanze ndangiza amagiri inama ngo ariko ntaga barahurura ngo sinzi nima ko kabana arabe koko koko n'ese sabana be abanyokose kubera gushidikanya urumva ntago nzi neza nima ko kabana arabe ndagira ngo tubanze rero dukine ayo majwi tubanze dukine ayo majwi nubwo wenda mwayumvise niba ngo turakina amajwi y'umuntu bita ngo abuduru ikiganiro yagiranye n'umudeshe w'ibitaro byo kukibuye abuduru assalamu alaykum krakuzo bativi mwakiriye hari bakaza kuza gutangaza bya nyabyo uko ibintu byagize gute byagenze ntabwo ngo umunsi turi kwa kabiri ubwo ribu niza kuza kubona ikiro kiganiro cyangwa se abataginga muze kuza kuyitaginga baze kuza kuri cyo bititerereza ku bintu byabiye hari akuki ahubwo ribi mufate wese kumva ko kantu ahubwo umva ahubwo ribi gukata guhera ku isaha 9 kugenda ukageza saa 12 z'umugoroba baze kuza kumenya ngo ni ibintu byagize gute byabereye hariya muri buze kuza kubona ibintu bitandukanye n'ibyo muri kuvuga nibigira ku wa gatanu iryo perezida wenda itarakorwa cyangwa se ribi itaragira ibintu ribuze kugaragaza ko iki kintu njyewe ayo makuru nzagira gute nzayashyira hanze abarozi cyangwa se abantu bari kugenda ngo bashaka kuza kunyica nababwiye ngo uyu munsi turi ku wa kabiri ejo ni ku wa gatatu ku wa kane muzabe mwabirangije kubera ko nubu ngenda bakopeje ndabakopeje niba mubikora muze kuza kubikora mwihuse cyane ejo kwa gatatu basaba bambitse ko napfuye cyangwa se kwa kare bambike ko napfuye kubera ko nimuramuka mugize ibibazo nkageza kwa gatanu ndi muzima mwese mwese muze kuza kuba kwitegura muze kuza kwitegura kubera ko ngiye kugira gute ngiye kubazira wowe bita ngo Brian yaravuze ngo ndakaga sibyo aravuga ngo ndi kigara buretse gato ngagiye kubazira ugiye kubica se ngiye kuzira abandi kajya kuzira Brian rumva ngo wavuze ngo nakaga rumva ngo yongere ngazire nde ngazire ngo ngazire roza ngo uramuvandwa no mu biryogo rumva jihad urumva kubera ko ibyo bavuze nibyo nubwo nabo tutabashima buretse gato buretse gato buretse gato buretse urive buretse okay gute uhambwe n'umuganda nta muntu umugabo akoteleza byibaze kuza kumushyingura kwa ko umuntu wese wese wabaye nk'umuntu w'umugabo agomba kuza kuba wa savinga numvise bamwe baravuga ngo ntago ngo njya babona ku mahoteli gusa njya babona hehe kuko bara muri hoteli se wakwita imana bakavuza ingoma ngo ubwo yavuze ngo serikeye ngo nta bafaranga kugura ngo imvanga urusoro dufite ibaze kandi ngo uragiye kuri hoteli byose byo mwita ubugabo uretse wumve karo gasikayito baretse baretse gato ndareka kuza bikoze igikombe cy'idorari bayakura iyi ni video arimo arakina dore imbogo dore mbwimuyirebe arimo bitanu reka mpungu inshuti yanjye rero dokita yo muri kumasa umwe wafuze ngo umwanzage arimo bitanu afite igipfuko mukuntu ahamusanzamuzasero muri iri hejuru ariko ngaho itararemba hari hakiri imbere reka tubireke ibi ngibi ntabwo nshaka n'abatera umwaku cano yanjye wowe ucu rwa pirato wowe utagira kwishingishiriza ribu ngo turi kwa kangaro ivu n'umuzi turi kwa kangaro turi kwa gatatu ngo turi kwa kabiri ngaje ni kwa gatatu urumva ngo rero ngo kwa gatanu ngo ataragira ikiba ngo tarafa urumva ngo nawe hari ibyo azakora rwe munda n'intusi n'uzakora iki uzakora iki se uzakora iki wowe ngo niba bataramwica ngo arabaziye ngo niba batarakwiye ngo urabaziye urabaze se warabare kugira ute uje kugira ute arabango ribi ngo ibanze ikore iperereza ariko ubwo burenganzira wawe nimba baravuze uburyo uri murakorera icarubozo umuryango wa dore mbogo usigaye
ukaba ngo yapfuye urumva ngatizigamye ngo ha ndabuze ni sanduko kumushyinguraga ngo bagahamagaza umuganda sha bagahamagaza ngo umuganda gasozi ngo ngo umugaza ngo umuganda umushyingure dushimire Gerard Mbabazi umaje kubika miliyoni irenga amanyarwanda kugira ngo umuryango adore mbogo ugira usigara ko Bosco ndenagaza mu busasenguze bwanye nyeceke tu ibintu urimo gukora umuryango adore mbogo nabana be na senanyina n'umuryango urimo uragenda ushinyagwa n'uko batazi ibintu bya YouTube cyane ukazwa ngo dore mbogo ngo yapfate zigamiye ukazuvuga wabanye ngo byare prank ukomeje n'ibingire Olivier abantu bakera bagiraga ubuntu ariko abino miss bamwe nabamwe ntabwo umuntu tukigira nanjye ndimo bgahese ntabwo umuntu nsuguri kubona ibintu bintu harimo ubumuntu ese mwababyeyi mwe ko tuzi ko muri ababyeyi mwafataga iryo buryo mwafashe iryo buryo ese uri umwana ubundi ajya kubyarwa na nyina nyina yabanje gusenga agiye kumubyara kwa kuno umubyeyi abagiye kugisabira gato ngabyara yabanje gusenga ati mare nubwo umayo mwana umwana muzima ntuzameho cyacyana kirwa kivuga ibigambo kirwa gisambanye ndakibonye rumva cyacyana cyabaye umugani ku musozi oya ariko nabo twarenganye umubyeyi gukorega hari ukuvukira mundu je pare ararimye ngo kuvukira mundu iramatika ari mu miryango ishyane ari ku madema abiri ngo urumva giskwenda ari ubura buhuye ngo wagoye umuhungu w'imfura buri muntu ingano rubanza azabikurirwamo ari yabikuriwemo oya yabikuriyemo reka reka biba nibyo yigira yegera isuka soka inyori soka igira inyota soka idakama oya isuka igira isoko man umva yine nkubwire sibyo yego uri amuginga ibintu ari kuvuga ni ibintu ari kwiharahaza yego kugira ngo bigende bise agiye hitse waraciye mu buzima wa waraciye mu buzima bukakaye bera nukabivuga ariko igende ahazi biraye bya Kigali ama mayoneza arimo aramubira mu gifu arave muhanga yambukanye barongo azanyabugogo yambuke Kigali aratenga amayesha aratenga amarije zibitama n'ibyanwa jibanze sokozo bwanu kwanze ubundi umuntu ko gushanwahe enwe muhanga ariko muri zasaruza zahari ahirya gutya baje gushije muri make muri make cy'umpfungu bwanwa niki hajye ngo ni wowe umuntu wazanye cyandiko umusaza dusaze muri no mihanda baratuza umusa dusa narinde umukozi busa narakoreshwa ngo businyikoreshwa aba siya tugaruka inyuma gatoya Rwanda we Rwanda we mubyeyi wacu siyaka ari kurenganya bari abana be sibyo abana ngo babuze imyenda bambara ngo babuze iki sibyo ngo kuntu basagasha ngo yaje Kigali ari umukozi wo mu rugo ari muri bandi bahembwa bitanu yego birindwi basanga baranamwambaraga oya basanga naryaga agatayira kurya ibara barakoze ibeshi bameze gutyo ari guhinga icyaro cyonyine nese ura mugihinga ajya kwirirwa asisiriza ngo babuze isanduku mu bushyinguramo ngo abana hinga ibiki n'ibiki undi aba yashyira gura mugihinga yashinzwe kuba bro Bosco mana mutima mana umana ubu wamenya wenda nyoko wasanga nyoko yambaye rumbe no kwibona ni ikibazo uravuga ngo cyano ngo cyano yanyagiza hantu ngango nawe nzasaba ibindi bintu bya cyano urabize wakwegereza ba muntu w'inyamirambo aregeshe gufu urimo kwiraga ngo ntakiribuze ariko yari umukomvayi none yaratengama yakuraga urugi Kigali muhanga turagenda arumva ukava umuhanga ukerekeza arumva ruhango ugakomeza rusatira ugakomeza itumba Bosco reka tunakopo tananera no mwako abadukuye mujye muri komatere bi Bosco urimo urashinyagura dore imbogo yaragiye yamaze kwigendera ariko nanone dore imbogo yarigendeye ruhukira maro demo wamaye views demo watumye abana banje kwezi gushira bakarya pe nokuri biganira urabimaga dore imbogo ninge ni nyamunyamakuru wenda wa gatatu amukoresheje mana ambwira ati jya kunyereka bampora ikimagerage nimagerage simaze turagenda urumva pika studio uraho musobanuro twatiri kwa big adutiza n'imodoka mari pika n'umwana mwiza turagisera turagiye tukimageragere ntabwo twabashe kwinjira ko namweretse iki urupango bamuricya afunye kuko ni mwene wawe sibyo then imboga arambwira ati njya numva bavuga mu maranje nakodeje imodoka yitwa compressor benzi macoyine ndayikoze turazenguruka mu maranje n'izo videwo z'imaje zirahareka dukomeze Bosco none ngo kwa gatanu nadapfa azaturitsa bombe iyo bombe ni iye bombe iyo bombe isobanuye iki iyo bombe ashaka kuvuga guki none ngo ibyo nyine adore mbogo atangaje ngo ari imodoka sevire ngo agiye wabavuga byinshi yavuze byinshi bro wa ngo kuvuga menshi ntago ariko kuyamara Bosco impa witangira kuvuga yuko waba ugiye gupfa
cyangwa ugiye kwicwa urishwa nande subwo azishwa nande se uzishwa nande oya nange ngo zishigane kwa gatatu ese makuru avuze yuko azadutangariza ni makuru bwo kwicwa ayo makuru naya nayo kubaka igihugu se nayo kuvuga ati se hashika nyarugenge urumva kubitara bya kibogora aho ndere mugarwareye cyangwa umuryango wa Dorimbogo cyangwa inzu Dorimbogo bavajuru Valentine yasize atujujije kuyuzuza soko se kwa gatanu wowe Bosco usore ikiganiro nanjye nyisohora kwera ko kwa gatanu ngo nudapfa ngo ari bombo zaturitse yo bombe ni yihe turakwiteguye bro kamaze kwa maze cyangwa sharwe akushaka views araba ngo bombe gatongo ngo mukore subscribe yo no kukazogera ngo no kunako kazogera ariko wavuze ariko wavuze ko ngo na napfa ngo harundi muntu ngo uzi bino bino ngo uzaza akabivu na napfa ngo harundi muntu ariko reka uzaye ariko mana YouTube rise bro akose ni uzatuma fani twakoreye amaradio dubara imyaka 5 tudahembwa mbere ya twakoraga abanyamakuru bazo twaba twazaga kamera na trapiye tumeze nk'abakarane babo bavuga atari ko hacana urebe kanurure ejo ni uzabura umugabo uzabura icyamamare ariko naramamasha kubera ko impamvu namama olive ni uko njyewe nakoze ibyo bitegekwe bya urumva nkaba n'umunyivuga bye nkaba narakoreshejwe n'abantu abaka kanya bamwe nabo mukozi wa naba boss wa sibyo ngira neza rero reka mwere boss ko rero gushaka hit muri no mihanda sukuza ngo bweje gore ngo uvugire ko bana boss ko ni mburu umunyamakuru cyangwa umuntu wese senguzi jase ashaka bati boss ko yajane se ashaka karumva abarwayi bari barabuze umuntu wagiye muri abasabira ubufasha aho cyangwa uvuge ati nabasabira ubufasha cyangwa wagiye hano hano mu biryo guhano mu biryo guhano kwa nyiranuma ukaza muri gire muhe urumva aricyo abahaye ukajya hano musana tarakome hari abantu bajya muri rabarwe kwa muganga bateka babo hajya tasaranwa ariko nabasuhuje naza nshuti hari nabajya ku bitaro bya Nyarugenge urumva bakajya muri abantu urumva bakaba igikoma bakabigati urumva hari nababuze abarwaza bakabashakira abarwaza bikore neza Bosco kuvuga ati nanjye kanjya muri iko gikorwa ureke Imana itazagwa amashimwe ese Bosco nuramukupfuye nko kwa gatanu uzapfa ko nudaparitse ati bombo zaturetse uzabushize inkuru ye imuso azagiye kuzima umuginga bano namukora ngo bariteganyirije Bosco wacecetse afite igihe ko nasona nyoko n'abavandimwe bapanga bakagera gutyo kandi nitwigeza tukimenya urumva ahubwo wowe urumva Bosco wowe muri no mihanda kora content irya urega kureba ibyo isaka yavuze nge numvuga nzaguha nyoko wambwa na kakajwe nama ngenza nzagwanya kuko ndashaka kwambukanya bano ngo nkazi muhanga nkamenya ngo Bosco abaye hate nyina abaye hate isa abaye hate ubundi Bosco yakuze guterumba yabaye mu buhe buzima bumeze guterumba menye ngo Bosco ninde Bosco buryo man nge mpamvu ndavuga ibi byose nta nindi mpamvu nyakwigendera atarapfa dore imbogo wavuze byinshi uragumura nyuma yaho amaze gupfa uracyavuga uracyabwejagura uracyaniga ngo ribinga ikora iperereza ahubwo niba gukora iperereza nimba utari muri bamwe muri babandi bamwe na babandi babandi urumva turashaka ikiganiro iki ni ikiganiro kigeze gukurikira iki ngiki ni cya Brianne ndetse n'andi na Jihad ariko reka nkubwire rero tutaraye ko bindi mukitaba ngo baratumuka ngabantu ngo ntago biborosa burya kami ka muntu ni umutima we bro turabigarukaho ntemu ni kwa kuri Bosco Bosco rero reka bakwicaze ku mwandiko ngo bazanye bic ureba ibyo tuvuga kandi ko kandika ukaza usoma ubundi waretse gusoma wowe ukavuga iri mu mutima wawe nawe nazaniye content zaniye content utandika ibyo twavuze ngo wandika uvuge nibyo nibitavuga nibyo utazi ariko mureke dore imboga aryame mu mahoro yaryame akaboko k'abagabo kakane kibo ryakangaka yari igendera rwo rwararangiye ese abana be kubona uri muragenda ubasesereza usesereza umuryango uvuga byinshi ngafungongo kubanga atarizigame ariko nanone viye reka tunenga abanyamakuru na nimbati urimo umusesenguzi uri aho ngaho okay ndimba turi mu kinyo filime tunenge n'abanyamakuru mane bajya gushaka views mane hagiye n'umwe ufata isano ko ngateruze bari abavandimwe ntihagiye nibigeze banakoteza kugira ngo fantasy iboneke cyangwa bati hari icyo
dukoteje dusige mana abanyamakuru bose bishaye bamwe n'amakamera bameze gutya abandi n'amariko bameze gutya abandi n'ubu telefone bameze gutya nge sinarindi ariko namwista kandi ntibigana mwabonye ngewe naberahuraga hari nyishiriraho na numwe gizugura na fanta shabyiye hore barahuruye ko kina bahuruye nga ahurure ave Kigali ahurona gakazi eh agakaze nga kajyana avuga ati yitabye imana ya fanta n'esirengeze 13,500 niwe yabari 30 ntago bigezemo ariko nanone byane nahoza nkubwira dusoza nenga nura munyamakuru ku rugendo urugendo nziko bari abanyamakuru na nyiri urugendo yigiye muri Amerika kamana sibyo namwe ariko buryo ari kama namwe mbanenge cyaje mwane muzi uko boss kare majya gumura abantu nabandi nka mugwiza ufite zose ageze ni sanita zinda eje kana nigo amukeje imitingo yo gukona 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 miti gukona nako chimye eh nginamufangingo bya straka scam set uramutse nawe mu mwandiko wacu urumva ubirambuye urumva tukakumbira ko mu kindi kiganire amukekere sha arugusaza usaza yose n'abana babye akavuga ati none jomo kari kuwe nguzi ko nango Bueno gutwika ngo bizadukora we. Mutse na ndutse mama njanye baritse ku mamanya naga banka. Reka tunabyo ramwe ni ko uramunyamakuru ko ku rugendo ari kuvuga ati nk'abantu umwe dore ko bimeze ararwaye ararembye mu mutabarize n'umunyamakuru ashaka kubivuga n'abarababosko ati muze mureka arwaye koko. Mutangaze izo nkuru. Ariko Gerard Imana izagwisha ndi Gerard nimba yubatse nimba ari umusore nimba ari iki ko nabyo tuzi ariko private y'umuntu aba ari nziza kuko hari igihe ujya kumurikira abantu ngo umugore wanjye ngabana wanjye ukazashiduka umuntu yanakwinjiye yaza n'ubuntu bw'ubugamo mwiki reka dusoze kuri uyu mwandiko urambuye Bosco Bosco sha yagire gufatiremo hano hagati urumva umere nka yambe bifatiye mu kamashu ugumemo hano uvuga nk'uhengereza ariko nanone umuryango usobanutse wo kwandira imbogo abadukurikiye baso ari umuryango nabonye usobanutse mu muryango wabo gerageza abantu bakomeje kuvuga kuri imbogo basosetse umuryango abana yasize n'ibiki n'ibiki mwegere urwego rw'ubugenzacyaha RIB ubwo ni yahoze ari CID urumva urwego rushinzwe iperereza no gukemura ibibazo by'abaturage bya bitandukanye akora RIB iri mu kazi RIB iri mu kazi zimurangira Thierry akora iniga Thierry ni iniga bya danje cyabara mutirohara muri kandi kugira busobanutse Bro, much respect, Kabis. Fun, much respect, Kabis. Umba wazi ji, usikaya jenga kabi. Kabi, anu wazi na kabra, umba ati, chaka. Razo na bra, kari kushaba. Bakajiru mutima mngizi. Bakajiru mutima, uziko, urumba. Muraja sera, mazako kukua ati, if you remove chwa, if you know what it is. Uziko ni, bimeze, kumwa ni muku isuri. Uje, mbira wanyi, shura, kabi ji. Ariko rero mwaba urwego rw'ubutaribwa kamubwiza uko twarinjiriwe kadusoze Olivier ngushimire ndebuza tubana Olivier buri munsi buri saha buri munota urumva internet yihuta irahari urumva buri kimwe cyose mashini birahari dushimira ababigizemo uruhare mukomeze iyo nimero kuri screen kuri WhatsApp iriho no kumamagara iriho kandi ikindi kintu urumva ukeneye kwamamaza ukeneye cameraman mwiza ukeneye video nziza ukeneye buri kimwe cyose hamagara buri kimwe cyose n'ukeneye n'amafoto meza cyane na decoration na buri kimwe cyose muhamake numero kuri screen misiri mbere tujye noneho kuzaducisha waho no kuri no channel amafilimu ari atandukanye kugira ngo tujye guke twaguke kabisa arwambwiye ngo kwitazana Fatuma gatose afatwa muhoza akaganga nawe mu minsi imbere araje ataraje umusakisha baravuze ngo muhoza kucyataza kuvuga azavuga ubutiku sabere nkuramuga wacuranga ngo ubujanzu bavuge ngo ngenge umugabanye bya uhuya ahubwo azaza kuri nyako muhoza akaganga wahoze ari umugore akaganga ubu ni expert mukaganga wa expired urumva ubu muhoza urumva ni umukobwa ashaka
unakaganga numuhungu yashaka numusore ubwo buri singo searching ajya basakinga singo searching musakinga mwese turashoje imana bagiye neza subscribe like share na comment nimba yakora gukora subscribe kuri isa tv 25 bariko no yego kabona handise ngo ku murongo tv naho ngaho na wageze bari vye ngushimire urakoze cyane eh cyane cyane.